Kubumba inkono nabyo ni byiza, bituma intoki zigororoka, amaraso agatemberamo neza. Inkono za Kinyarwanda imodoka itwara ibintu kuko ko hanze naho ubu ni uko hameze, hose harasukuye, hameze neza. Ibintu byose biri ku murongo. Inyuma y'urukuta dore nuko hameze. Ibi ni byo umuntu yarebaga kera yicaye mu nzu, rero byavuyeho ntabwo bikigaragara. Kuko ko hanze naho ubu ni uko hameze, hose harasukuye, hameze neza. Byose biri ku murongo. Hanyuma inyuma y'urukuta dore nuko hameze. Ibi ni byo umuntu yarebaga kera yicaye mu nzu, rero byavuyeho ntabwo bikigaragara. Yicaye mu nzu hanze ubu ni uko hagaragara, hameze neza, ntabwo ari nkange. Indabyo ziragaragara, buriya zizakura zimere neza. Yicaye mu nzu hanze ubu ni uko hagaragara, hameze neza, ntabwo ari nkange. Indabyo ziragaragara, buriya zizakura zimere neza. Ikibazo cy'amazi nacyo hakozwe akazi. Abo batuye hejuru bafite mubazi yabo ku buryo nta kibazo. Ubungubu bigaragaza ko bamaze kugira amazi bakoresha, bigatuma rero mu mibare yo kora amazi bitagoranye. Gukoresha umubazi, murabona ko amazi iyo agenda mu nzu niyo ayobora, bityo bikarinda imiryango ikoresha ayo mazi, imiryango
ukamenya amazi yawo ukoresha. Toilette nayo buriya imaramo amazi menshi cyane. Nayo ni yubatswe vuba aha. Imaze gukorwa harimo na toilette, nayo umuntu abona ko idasanzwe nayo yakozwe vuba. Ubundi toilette isanzwe ni iriya yo hasi, ni iyo hasi, iki cyo hejuru ni ibyongeweho. Irakora neza rwose, nta kibazo. Imbere ni uko hameze. Iyi nayo ni inzira yajyaga mu nzu yo hejuru, ariko kubera nyine hasi hari umuryango haba, no hejuru hakaba hari abantu bahaba, uru ni urukuta rutuma abo hejuru badashobora kuza hasi cyangwa abo hasi bagiye hejuru. Hano habamo imiryango ibiri, ubwo kugira ngo abantu be kuvogerana, umuryango umwe uba hano hejuru, ugomba kuzamuka hano kugira ngo batareba undi muryango uri hasi. Byabaye ngombwa ko hubakwa urukuta abazamuka ntibabashe kureba abari hasi. Ubwo ni umuryango uba hejuru. Umuryango wo hasi nawo winjira hano, ubwo warangiza ugakinga urugi. Noneho bagakingura urugi rw'iwabo. N'urukuta ni uko rumeze, ku buryo nabo batareba bajya hejuru. Urugi rugakinguka, uru ni rwa rukuta narwo rutuma batabasha kureba hejuru, ubwo bakikomereza mu nzu yabo. Narwo ni urundi rugi.
twasimbuye urwari rwarangiritse ubu baruteye neza ku buryo nta kibazo urwari rwarangiritse barukuyeho bararujugunya rugakingika neza nta kibazo nk'uko mubibona kongera akaba yarukingurwa nta kibazo hari harangiritse hose ubu harakozwe hameze neza ikindi hano mu kwitoza guteka nabyo hari byinshi byari bikenewe nk'aha aho kandi iki cyuma ubu kirakora neza urabona ko gikora neza nibyo ni akazi kakozwe muri iyi minsi umuntu watirwe ajya gushaka abafundi ahandi naho hari harangiritse ni ahangaha naho harakozwe esikariye iragaragara neza hariya hasi harakozwe nubwo hatararangira neza ubu ni uko hameze hanyuma ku rukuta naho ni uko hamaze gukorwa urukuta rwari rwarangiritse rwarasenyutse rumaze gukorwa neza hasigaye kurusiga irangi urwo hakurya narwo rukoze narwo rusigaje gusigwa irangi rukamera neza Ich habe immer gemeint, ich weiß nicht. Mit Erfahrung habe ich ein bisschen Probleme. Was ist mit dem?